Kiliziya y'Abakatolika i Tokiyo watoroshiwe. Itoroshi niwe washishikajwe no gushaka umucanga mwinshi, akaba ashishikajwe kunywa itabi, kwiba ndetse no kunywa urumogi, akaba ari gushakishwa ku isi nk'ibyihebe byo muri Somali. Ariko nawe ntugakabye cyangwa ngo utwenze mugani w'Abarundi nk'umuganda wo kuwa nyuma w'ukwezi w'abagore. Uwo mushi w'umushenzi uri kuvuga ushakishwa ninde? Oh my Wowe God. nubwo wita chérie, ishusho akarabo ko mu mara yawe, wowe wihe mavi hasi. Ariko ubundi ubwo wigize ibiki? Amavi hasi hajya, ni wowe wenyine kari akajya ibyo bisa. Katika Yesu wa Yerusalemu wasabiye abasinzi, abasazi n'abasambanyi b'i Yerusalemu. Jesus. Niko uteturuka. Jesus is Lord. Are you playing? What type of Uratinyuka ukavuga ngo ntihenduruka yewe, nk'aho mbonyemo ikimera, igisambo cyangwa iki? Ubu nagusaranganya n'icyo ugashyuha ugasesa ku buryo utazongera kubahuka abantu gutyo. Mwubahutse neza ko ari wowe uje ucyerekera mu gikari cyanjye nka Bucyana w'icyanika, wikanze ikamyo muri kaburimbo, mbona bihita akitera imbere, agatamazwa no kudatabara. Bucyana wa cyana we. Ngo igiki wa mugore we? Icyana nyine. None se wumvise mvuze inkoko cyangwa agaca? Gacara cyane cyane igicumbi cyo ku mukecuru cyumuza no gucira mu gacuba karere w'umukarani wagiriye imbabazi, imbabazi agukwakwanya wa rukwavu. Urukwavu niwe wavumbuye vumirira mu buvumo bw'abavumvu mvukera rero na Haruni b'Inagasaki basakiranye na kimwe mu kiyero cyakinguye Kiliziya y'Abakatolika i Tokiyo watoroshiwe. Itoroshi niwe washishikajwe no gushaka umucanga mwinshi, akaba ashishikajwe kunywa itabi, kwiba ndetse no kunywa urumogi, akaba ari gushakishwa ku isi nk'ibyihebe byo muri Somali. Ariko nawe ntugakabye cyangwa ngo utwenze mugani w'Abarundi nk'umuganda wo kuwa nyuma w'ukwezi w'abagore. Uwo mushi w'umushenzi uri kuvuga ushakishwa ninde? Oh my Wowe God. nubwo wita chérie, ishusho akarabo ko mu mara yawe, wowe wihebe. Uravuga umugabo wanjye? Vuga imbwa yawe. Utandukira umugabo wanjye kuko arankunze n'urugo rwose. Ubu se nawe wishyira mu mubare w'abafite abagabo kweri? Ntishyiramo se ntiyasabye akankwa nkashyingirwa, tukibaruka ahungu na kobwa? Ishyire mu babuze iry'inkwaya bagafata iry'ikibiribiri, kuko nta mugabo ufite. Ariko ko umuvuga nabi, yarakwibye? Iyo aba yarantibye gusa, wenda Imana yari kuzamugirira imbabazi nk'izagiriye Baraba ku musaraba, ariko ibyo umugabo wawe akora byo birenze ubwenge bwa muntu. Jesus. Ni ibiki se ari gukora ko umugabo wanjye mwizera 100%, 100% mu Gifaransa? Ibyo rero uri kwivugisha bya 100%, sinzi aho uri kubikura, kuko uraza kubimenya nujyana n'umugabo wawe muri gereza uzize kuba uri umufatanyacyaha nyuma ya Kazungu, Baritazari na Hitireri. Umugabo wawe niwe uri gukora ibintu birenze muri uru Rwanda. Muri make ari hit nka za telefone za Airtel zitwa Zitunge Gace. Ugera kuri gashinjwa se ni nk'ibiki? Kwiba, kwica, kuroga ndetse no gushimuta abantu. Ibyo byose si umugabo wanjye Oh my bikorera? God. Urabimbaza se ubona nawe nkawe wagakwiye kubimenya, kuko ari we mubana. Are you sure, man? Kandi icyo wamenya cyo, nyuma ya saro ngo fata ku mavuta ndetse n'amano y'Imana, umugabo wawe niwe uri bwisanga imageragere taraba ijuru ku mujyi, arabanza akitekerezaho. Oh my Ahubwo God. se ntimwashyiramo imiyaga? Ahubwo hari n'ibindi byane nibagiye kukubwira. Byiyongera kuri ibyo se? Cyane. Katika jina la Yesu. Arashinjwaho yuko akorana n'imitwe y'iterabwoba yo muri Congo, Wazalendo, Mayimayi na FDLR. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Abazimu bashya! Wazalendo, waza what? Wazalendo, nushaka uvuga mu Mana y'Abisirayeli, kuko ntabwo agenda wenyine. Inde? Murajyana. None se njyewe murashinja ibihe byaha? Ibyaha tugushinja ni byinshi. Ntabwo watangiye amakuru ku gihe, kandi Polisi y'u Rwanda ihora ibibamenyesha: gutangira amakuru ku gihe, gukumira icyaha kitaraba no kuba ijisho ryande. Ngo ijisho ryande? Ryande nyine, ndakubaza. Urashize none. Rya mugenzi we. None muri ibyo byose se wakoze iki? None se njyewe ndi mugenzi we ko ndi umugore we? Uri umugore wawe, akwiye kubimenya. Niho nkubwira ngo ujye uba ijisho rya mugenzi wawe. Murajyana. Kuko se mwatujyana? Wabaye umufatanyacyaha we. Waramwishyiriye ari kwica abantu, ari kubashimuta, ari kubagirira nabi, nawe mugiye kujyana. Wabaye umufatanyacyaha we. None se ku buryo mwatujyana mu rugo hagasigara nta n'umuntu uhari wakoze ibyo? Reka mbwire. Ntawe. Ibyo ngo se twe biratureba? Kuki se ajya kubikora ibyo byose utamubwira ati wahise kubikora? None se ubwo ngubwo abana bagasigarana nande? Abana se kuki mutabagiriye impuhwe nyine ngo mumenye yuko ibyo byose nimubikora bakabafata, abana banyu muzabatererana? Oya, mugomba kugira Nta ibikorwa rwose. kintu mubwira, nta kintu mubwira, ntabwo ari iki namwe mwabaye abafatanyacyaha. Niyo warira amarira nk'ayo Bikira Mariya yarize abona. Mumbabarira n'izina ry'Imana, ni ukuri kwa Mungu ntabwo nari mbizi ko ibyo byose umugabo wanjye abikora pe. Njyewe mbona agenda, nkabona se aryama, ibyo byose ntabwo mbizi. Wigeze umubaza akazi akora? Kuba nakuzanira ibintu byinshi, ibyo guteka ugateka ukarya ukarya, kuki utakibaza n'ibyo akora? None se wowe ukagira Imana wowe, kugira ngo nazinduka agenda yashyizemo rya koti n'itiriningi nako y'umugabo, ibyo akora njyewe umugabo wanjye agenda abizi. Ni umumotari? Oh my Oya. God. Ni umufundi? Oya. Ni umuyede? Oya. Ni umushoferi? Oya. Akubura ku muhanda se? Oya. None se kuki wagiye kubana nawe utazi icyo akora? Turakujyana, kufa ni kufa, moto wa moto. Siba hano, ntabwo ari kwa muganga, uri kumva? Ngiye kuguha last chance, subiramo. Last chance. Vuga last chance. Last chance. Again. Again, last again. Ndakubwira ngo uvuge last again cyangwa nakubwiye vuga last chance? Last chance. Umugabo wawe ari he? Ntabwo mbizi. Amahirwe ngiye kugwa ni amahirwe, kandi nayo nuyate akaza biraba bikurangiriye. Umugabo wawe nagera aho ngaho uhita uduhamagara ku murongo dukoreraho, ntabwo uwuzi? Icyo kibuno kiri kunjomba cyane hano mu mutwe. Eh, ntabwo ibyo bindeba, cyangwa ngo ushyiremo n'isasu. Ndawuzi. Ntabwo uwuzi? Ndawuzi. Iki aho ngaho ntabwo uwuzi? Ndawuzi, afande. Reka nkubwire, niwitakariza ayo mahirwe yawe biraba bikurangiriye. Mbikubwiye inshuro zingahe? Ni eshanu. Ndakubwiye ngo umugabo wawe nagira ngo utari wanamusuza, utari wanamuvugisha, ntugire ikintu umukorera, uhite uduhamagara vuba vuba. Umurongo wacu ntabwo uwuzi? Ndawuzi. Uraza kumbona. Murakoze, mubyeyi. Njye ntabwo ndi umubyeyi wawe, ndi umupolisi ushinzwe kubacunga no gucunga ibintu, kandi ibyo nkubwira utabyubahiriza wowe uraza gufatwa na nawe. They play, just they play. They play. Izina rya Yesu, Mana nsengera kunkijije muri iki Papa, gitondo. to me, please. Imana dusenga irakomeye, ni Imana itabura guseruka, Imana yumva amasengesho. Oh my God. Abakobwa bose nabahaye inama, barimo umutari isugi wuhese witwa Shadibu. Shadibu wowe Masaka, uwo ngo yari indaya i Nyamirambo. None ubwo urumva Shadibu koko umuntu w'indaya gutyo yari kuba ari uwo namubahaye mbizi? Namubahaye mbizi. Ngo nde wundi? Keti. Keti si wowe w'umu slay queen w'igisagara? Ye, Keti wowe w'umu slay queen w'igisagara, reka nawe ntabwo ari isugi rwose. Uwo ngo yirirwa aryana na ba Sadio Mane mu Bwongereza. Nagatoraguye nyine nako ndakaboherereza. Ngo nabahayemo n'umuhungu cyaje, mwarebye neza kuko nta muhungu nzi ko na uwo se muhungu se ya papa, uwo se muhungu w'inyamirambo, reka uwo nawe ni umugore mu bandi mupakira mu nzerere. Oh my God. Ni umugore mu bandi, nubwo mubona ari igihungu, munagisye mu ba mbere. Cyananiye ababyeyi rwose, cyarananiranye. Mugisye mu ba mbere. Ahubwo nyine izo myiko zabo ntibabahende, izo myiko ntibabahende, kubera ko imyiko nk'imyiko ya Shadibu ni original, imyiko ya Keti ni original, ariko imyiko ya Semuhungu niyo ntizeye. Are you sure, Emmanuel? Uwo muhambayi nta mazi anywa, nta mazi anywa, yishwe n'inzoka. Ariko ntibabahende, nubwo babaha icyatanu ku ya Semuhungu ntariwe. Ariko nizere ko urumogi rwabagezeho neza, urumogi nizere ko rwabagezeho neza. Okay, na bandi rero ndabica ejo. Na bandi ndabica ejo, nta ribi. Sawa, nta kibazo kandi. What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? Oh This my is playing. God. Umugabo usigaye warigize umwana mwiza kandi ari umunyamafuti. Allo, yego, ni kuri polisi. Yewe, umugabo wanjye rwose pe, ibyo muri kumushinja nibyo, yaje, ariko ikintu kintangaje ni uko yigira umwana mwiza agezeho, ibintu byose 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 mumushinja niko ye ngume hano mu rugo se. Ariko njye ntabwo muri bunjyanane nawe. Nyine polisi we, mutafunga. How many times will they tell you before you know that? Ọlọ́run ọba gbà. What? Gaju, gatohereza umutima wanjye ubona atoye mu bandi. Gasekere isuka, gasekere bote, gaseke ubura ibyo usekera wanjije. Are you sure, Emmanuel? Gashirira amenyo. Baby. Bebe ni nyoko. Oh my God. Ese kuri kuvuga nabi, chérie? Kavuga ibaye ni uko ukuntu uzunguza ibidudu, umuntu akagira ngo uri umugabo uhagaze mu ipantaro gusa, kandi warapfuye ubusa nk'uruhu rw'imbwa. Gaju, turame. Gakuka amenyo, gakuka inzara, wamuhemuka. Umuhemu nahemukiye nyoko wambakaze. Wahemukiye ababyeyi bameze nkanjye, wahemukiye ababyeyi ba Keti, wahemukiye ababyeyi ba Semungu. Ye baba we, iyo bimenya ntabwo twari gushakana, wa mbwa we. Se burya wababajwe na ziriya nzererezi, ziriya ni inzererezi z'imihanda. Ariko ubundi wajyaga kubacuruza ubona ari ibishyimbo, ari ibirayi, wabonaga ari ibigori by'iwanyu muhinga wangegeraho. Reka, biriya byari byarapfuye bihagaze. Ni ukubikura mu bantu, bakabikuramo imbyuka, bakazihereza abantu bazima bagitekereza. Ni ugukora amasuku, ahubwo bazanampembe. Buriya nka Semuhungu waba ukimumubara mu bantu? Buriya Semuhungu y'igisagara. Ariko ubundi kuki waje kuntereta wiyoje uruhu rw'intama kandi urisega wagisura? Kumbita, musenzi we! Umusenzi ni bene wanyu wanjuje. Ubu papa nawe yakishyira mu mubare w'abashyingiye kandi yarakinguye koko. Uranyita ikirura nari intama zanjye? Ibi byose sinabikorera kugira ngo nshake ikintu wangatwe. Ziba musenzi we, ndetse yakishyira mu mubare w'abantu bashyingiye cyangwa yarakinguye. Hano wabonye irimbi se? Bajya bavuga ngo urugo rubi rurutwa na gereza. Aho kugira ngo nture muri uru rugo, nanjye nkatura ku irimbi, nanjye nkaba umudayimoni. Ntarakumanyura. Ariko ibyo wakigira byose, umenye ko leta y'u Rwanda idashyigikiye inkozi z'ibibi nkawe. Bazagufunga, bazaguheza muri gereza, uzaboreramo. Abana b'u Rwanda uracuruje, impyiko bazivanyemo, bazimazemo. Urumogi uragiye uridegembya, urunywereye ku muhanda, urundi urarucuruje. Uragiye, ibyaha byose urabikururiye, aho wagira ngo uvukana na Satani. Ziba ko bazafata bankora se? Imyaka yose maze mbikora ntabwo nari ndiho, ntabwo. Wowe wigize akaraha kanjye nshimira kuri badafata utuntu twawe usubire mu amavi hasi. Ngiye kuvugana nawe, amavi hasi. Nawe ariko kuzi umugore Amavi hasi, subira mu nzu. Ntabwo arakugarukira mu nzu, amavi hasi. Ariko ubundi ubwo wigize ibiki? We, ayo wowe. Amavi hasi. Hajya ni wowe wigize akaraha kanjye, ibyo bisatsi nabikurura nka biki? Ngo ntabwo bazagufata. Umaze imyaka ingahe se ubikora? Umaze imyaka ingahe ubikora? Erega wabonereye umugore wawe, waza kumubwira icyo ukora. Umaze imyaka ingahe ubikora? Wigize akaraha kanjye. Nshaka abantu, ndakubaza, nshaka umbwire amazina y'abantu washimuse ukabica n'abo wateganyaga n'ibimogi aho wabikuraga. Iminota itarenze 2, vuga se. Oh my God. Ntabwo se igihunge wigize ikigoryi, wigize ikigoryi. Oya. Njyewe hano mfite dosiye zawe nyine, kandi ntabwo ari ubwa mbere abantu bakureka. Mbwira abantu bashakaga kwica, mbwira abantu bashakaga kwica, cyangwa ufite kubavuga ukajya muri gereza uri muzima. Eh? Ufite kwanga kubavuga ukajya muri amaraso. Harimo umugore wanjye. Wapangaga kumwica? Yego. Yitwa nde? Gaju. Undi harimo nde? Oya afande, ndabavuga. Harimo nde? Vuga, vuga. Eh, vuga, nta minota afite. Harimo umwana wanjye. Witwa nde? Yitwa Gasiki. Aho mwumva abagabo bose baburiye ubwenge, washakaga kwica amaraso yawe. Eh, oya, ndacyakubwira n'abandi. Mbwira. Harimo n'undi mwana wanjye wundi w'imfura, ariko nabyaye ku wundi mugore. Yitwa Emirene Murindahabi, yego. Baburetse. Yego. Ukuyemo abo mu muryango wawe, mbwira abo wishe. Abo nishe? Nawe wapangaga kwica bavuyemo abo ngabo. Eh? Mbwira se. Ubu se ko nawe wari uri mu mubare w'abo nzica? Eha, ubu rero ngiye, mbere y'uko unyica ngiye kubanza kukwicira, tugende muri gereza. Are you sure, Emmanuel? Kandi reka mbabwire n'abandi bagizi ba nabi mw'abantu, nibaca mu kuzimu tuzabatuma ifu, nimuca mu kirere tuzabatuma inku, nimuca ku butaka tuzihurira. Ubwo mwe mwizere ko muri fungura vava tugenda cyangwa unyuzemo isasu.